Ku byerekeye Théogène Rudasingwa we biragaragara ko avuga yisanzuye kurushaho. Nashakaga kumenya ubumenyi bwe ku byerekeye ibyaha cyangwa uruhare rwe nk'umuntu wahagarariye cyangwa wabaye umunyamabanga wa RPF igihe gito, kubera ko mu gitabo cyanjye nerekanye, nubwo tutabyemeranyaho kuko abihakana, nerekanye isano rya hafi hagati y'ubunyamabanga bwa RPF itanga amabwiriza kandi ifatanya na DMI, ishami rishinzwe iperereza rya gisirikare, kuko DMI yagennye kandi ikora bimwe mu byaha bikomeye cyane byakorewe Abanyarwanda, Abahutu n'Abatutsi. Iri ni ishami rya RPF ryateye ububabare bwinshi mu Rwanda. Rero nashakaga gusobanukirwa iryo sano abandi bantu bari bambwiye. Yahakanye ko hari uruhare ubunyamabanga bwa RPF bwagize, avuga ko DMA yakoraga ku giti cyayo. Ariko kandi yansobanuriye ko bamwe mu bari bagize urwego rw'ubunyamabanga bwa RPF bagize uruhare muri bimwe mu byaha DMI na bamwe mu bakada bakoze muri zone Tampo na mbere ya Jenoside. Hari ibibazo byinshi Théogène atasubije, ariko namushimiye mu buryo yagerageje kubaka ibiraro n'ukuntu yitandukanyije n'ubutegetsi, akavuga ku marorerwa yakorewe Abanyarwanda mu ikubitiro urugamba rugitangira. Nkaba nibaza ko byazanye umwuka mushya mu myumvire y'ibyo RPF yakoze. Imyaka mike mbere y'uko nsohora igitabo cyanjye, hari amagambo yavuze y'ingenzi avuga ko RPF yakoze Jenoside y'Abahutu. Avuga Patrick Nyamvumba, General Nyamwasa, Paul Kagame, James Kabarebe n'abandi baofisiye bakuru ko bagize uruhare muri iyo Jenoside. Anavuga ko mu mezi yakurikiyeho yaje kubona uburemere bw'ibyari bimaze kuba, kuko yumvise bagenzi be bavuga ibyo bari bakoze bihishe inyuma y'ibirindiro by'ingabo. Ndakeka ko hari nko muri umwaka w'2017 cyangwa 2016 yanditse ayo magambo ku mbuga nkoranyambaga, ariko ubu ntayagihari. Nta nubwo nkimwumva avuga imvugo nk'iyo, kandi yari intambwe ikomeye, kubera ko kuvuga ukuri ku byabaye bijyana ku bwiyunge. Niyo mpamvu uruhare rwe ari ingirakamaro. All these kinds of efforts will lead to reconciliation in the end, and that's why his role is very important.